Mane yadukuye mu isi y'umwijima ikatuzana ha n'isi y'umunezero halaka brati ya ubu ngubaka kanya tugiye kwatura nagira ngo mbibarize yere kuri wowe mwene data karanga o pase halala mire niki cyaguteraga ibyaha ubwo uri mu isi y'umwijima tubwire mwene data karanga imana irakubabarira pase natindi cyanyu kurajaga gukora ibyaha natindi n'ugusoma bibiliya nabi nkayitwaraga ukwi natagombaga kwitwara aho bavugaga ngo Yesu azaza nk'igisambo byatumye niba cyane kubera numvaga ko Yesu azaza nk'igisambo kanyange indi gisambo umuntu nahoraga nawe nka mwiba ahubwo nifuzaga kuzajya kumwiba n'ingwe imana ibabarire wagiye kuri wowe nyakubaha bobo iki cyaguteraga ibyaha ubwo wari uri mu isi y'umwijima tubwire imana irakubabarira haleluya amen haleluya amen ya pastor ngiye cyane kujya nkora ibyaha nesipiraga muri bibiliya umurongo wa yakobo haleluya ubwo wanyerekaga yuko yari iyo mugisha umuvandimwe we nanjye bene data bose narabahemukiye amasambu yajyana oh haleluya imirima yabo ndayikurisha batamaye uburenganzira ariko kubw'imana mani kubabarire twagiye kuri wowe mwene data victor niki cyaguteraga gukora ibyaha mwene data zakayo kuko yanyerezaga imitungo y'abaturage mana yego mana nanjye byatumye nsoma umurongo nabi wa bibiliya ni ukuri bituma ngendera mu nzira zitari nziza mana amavuta mana niyo mpamvu byatumye nanjye nyereza imitungo y'abantu n'impumyi natayihuyemo mana nibwire mabyose abo bana n'ubumuga bose nabaye mukiye mana mpobarira imana ikubabarire tubabarire mana babarire umukozi wawe nyakubahwa mwene data samake nawe tubwire niki cyaguteraga kuguma mu byaha ukora ibyaha ubyivurugutamo tubwire mwene data samake haleluya amen amen mwavugire ngo amen amen mwako nge nanafashijwe mwavugire ngo amen nemeye kwihanira kureka ibyo nkora nkanabireka azobira ukundi aga cyane gukora icyaha aribwo buhamya bwanjye nibutse wa murongo wa Salomo aho yavuga ati ngo ukundi atunze abagore benshi byatumaga kuva afite imyaka ibiri aho ngenda nshaka agakobwa keza ngenda ndunda urubana babari n'umukozi wawe bose tugakura nibona mubuza bitina nitanga Yesu ntibizongere none ubu ngubu nkaba nifuza mana pasiteri k'umugore wawe iri joro twararana voka zanjye barazimaze voka zanjye barazimaze mana yanjye dore barazitwaye ni ukuri kw'imana bazimaze bazaye Okay.